Tugiye kuza turya amavuta akonje n'ubunyobwa. Hakuri umusazi cyangwa ubwo se ntabwo wapfa uri no gukubura? Kuki abantu bo mu cyaro muba mumeze nk'abadafite ubwenge? Mama, uriya mutindi ni uwuhe? Umutindi? Mwana wanjye, kuki umwita umutindi? Sura atari umutindi. Wabaye uti? Anita, nutabyumva uzabaze Nabona mama kubwiye ko Anita ari iry'abasazi. wawe. Ndakubwiye ngo nutaryumva uzabaze mama wawe. None se muko wambabariye ukandangira kwa muganga? Umva muko, niba uyu ni umukobwa ari n'umugore, nta n'ibyo nzi, ndanakwiyama. Ntundi uranshaka yiri? Wandangiye se kwa mama? Ah ah, ntawe nzi. Umva nkubwire, wambabariye ukandangira ko igipangu ari iki yakimbwiye, ikibazo ari uko nimero yiwe itariho, ariko yambwiye ko ari hano. Ariko wa muntu ushaka iki? Nakubwiye ko maberi ntawe nzi. Niba igipangu ari iki ngiki yakubwiye, hagarara umutegereze azi. Undi se uramushakira iki? Namushakaga cyane, mvuye mu cyaro ari we nje kureba, twari twavuganye, nari nje kumusura. Mwe mwavuganye? Yego. Uje kumusura? Eh. Uzamara igihe kingana iki ubwo? Erega mama Beni ni inshuti yanjye, ibyo ni ibyanjye na mama Beni. Ese ni wowe mama? Ni wowe numvaga bari barimo guhata ibibazo? Uraho neza? Ko mama, mama, amashyo. Amasongo. Iri nka mama. Yego. Uraho neza? Ndaho, ndakomeye, umeze neza? Meze neza, nahageze. Kigali urahabonye? Ni karibu, ni karibu mama. Urakoze cyane. Karibu, ni karibu, warushye. Ariko si mama Beni, ko turi ahantu heza we! Ndebera intebe, ni ukuri, ndebera na televiziyo, umva nkaba nzataha, reka nako nkuremo inkweto. Uratunguwe? Ni ukuri we. Nuko hano hanze nasanze umukobwa. Ani disi, ntugire ikibazo, Beni niko ateye, nta n'umutima mubi, niko nyine aba yibereye. Humura, humura, ntiwikange, uriya n'umwana wanjye aranyumvira. Namutoje neza, aranyumva. Uriya ni umukobwa wanjye. Mana yanjye, uzi ko nari ngiye kumukubita? Iyo mba afite nanjoro sinzi ahantu twari kugarukira. Uzi ibintu ankoreye? Ariko nawe ndumva bitazoroha. None se babarira umbwire, ibi bintu byose ni ibyanyu? Mama, uriya mutindi ni uwuhe? Umutindi? Mwana wanjye, kuki umwita umutindi? Sura atari umutindi. Wabaye uti? Uzi twaravuye he twebwe? Naragenze, ndabona noneho ndahengereje. Uriya ni umukobwa wawe? Yego, Kigali rwa Mana yanjye, cyakoze ubu nanjye ndumiwe. Uyu ni umwana wanjye Beni. Nyir'ingabo we, nawe ukwiye gutabara. Mama, ndagiye aho nari nakubwiye ndi bujye. Ndagiye. Beni, ugiye he? Aho twari twavuganye se ntabwo uhazi? Garukira aho ngaho. Njye ndagiye, mama. Uragiye? Ndagiye. Njye ntabwo naguma hano n'uyu mutindi ari hano. Wagumanye n'umutindi we ko yagusuye. Ninde wa mwana? Komeza uganire n'umutindo wanjye, ndigendeye. Ntabwo nabyanganye. Nsange yanagiye. Beni, uragiye? Niko Beni, uragiye? Ntungarukire mu rugo, umenye urareyo. Urareyo, ntugaruke hano. Wumva se ahubwo uyu mukobwa wawe anyibukije inkuru yo kwa Karoli. Uzi ko wa mukobwa wawe bamuteye inda, nawe kandi yigiraga atya, aduca ahaguruka yanga no kutuvugisha we, ariko bamukubise inda, afite umwana w'amezi ayo. Uyu wawe nawe tyaza umugongo. Anita, utangiye kunzanira amagambo nk'ayo ngayo mu rugo rwanjye? Ushaka kuntera umwaku? Uri umushyitsi, nturamara n'isaha utangiye kunzamukira ku mwana. Ese uzi wowe uzabyara umeze ute? Sinatinze cyane. Mbona ngo byari byoroshye nyine mu yanjye. Sinkumva bikoze. Umeze neza. Yego, nabyuze. None Turagiye kubona ibisoni. Yego. Abantu kubona abakeye cyane. Yego. Ubwo amatama ndakubona uratebuje. Wagiye kakundesa. Neza ariko. Amatama? Mm. Shani ni ukubera tugiye mu gikoma cyane. Yego. Okay, tugende se. Mu rugo sare. Hari mama ntabwo twibuka. Tugende tugende nsohoka n'ahandi hantu. Ane, rero uje nari ngiye kujya muri repetisiyo. Uko biri kose amasaha ashobora kuba yageze, sibyo? Uzi gucana kuri gaze? Gaze ni ibiki se kandi? Gaze ntabwo uyizi. Oya pe, naba mbeshye noneho. Noneho ariko imbabura urayizi? Mbahora se n'iwacu turayifite. Hanyuma uze kugenda uyicane. Ugize n'Imana uraje, ushaka ikintu ushyiraho. Hano mu kabati harimo icyayi. Benisi baraza ryari koko? Ntacyo ndareba ibyo ashoboye nk'umuntu mukuru. Lakini ntabwo bindeba niba uri umugore n'umukobwa, gusa umukobwa umeze nkawe yababaho. Anita, nutabyumva uzabaze Nawe nakubwiye ko Anita ari iry'abasazi. Ndakubwiye ngo nutaryumva uzabaze mama wawe. Mama! Ma! Beni waje? Wowe sha, Imana ishimwe. Uzi ukuntu mama yari yavuze ngo uramfasha ngo ariko tugateka. Mama ari hehe? Yagiye gusenga. Mama yagiye gusenga gusiga hano? Azi gusiga hano? Yambwiye ngo nanarye nariye. Arambwira ngo dufatishe imbabura ngo duteke. Ngo? Ngo turafatisha imbabura duteke. Turafatisha imbabura. Njye nawe. Njye nawe dusanzwe dufatanya. Njye urambona ukandi ugasanga ndi nko gufatisha imbabura. Kwa mukobwa uri umusazi. None se ubu nahita mbimenya njyenyine? Ntabwo uranyereka. Ubonye gaze irariya? Kuko akamaro kayo imara ni uguteka, ntabwo twite ducanira. Ikindi kandi ntabwo nafatanya nawe guteka. Winjiye muri inzu ubona inzu imeze ibintu byose birajagaraye, ndi kubona inzu yacu yajagaraye byarangiye kubera wowe. Ntabwo ari ukubera njyewe. Reba ukuntu ibintu byose hano bimeze kubera Erega wowe. Ntabwo mwambwiye uko Ako se babigenza. tukubwira iki? None se undi muko woze ibyanyu ibiki ko ndikumva? Eh, njye navuye iwacu nose. Ariko ikintu wamubwiye, ikintu cya mbere, uri kunuka mu cyaro, ni nacyo kintu kiri kumbangamira, ni ukuri kunukira mu cyaro. Mu cyaro? Ubundi mba nkubwire, uzi uwo ndiwe? Ushobora kuba wumva wanyita Bebe, nako ntabwo uzi Bebe n'undi. Okay, icara nkubwire, twicare tuganire. Rero nkubwire, njyewe Bene nkubwire rero, umuntu tutavukana, umuntu utaranzaye, ndetse n'abandi banjye ndabazi, ntabwo tujya twegerana, ntitujya duhuza, kuko baranukira abo bantu. Uzi impamvu babanuka? Nyine babanuka aho baturutse, kandi ntabwo mba mpazi. Niyo mpamvu nawe uri kumbangamira. Niba udashaka ko nkubangamira ngo nzajye nirirwa nkubwira nabi, bato twawe hariya, usubire aho waturutse. None se Bene, waretse basi tukaganira nk'umuntu tugiye kubana muri iyi nzu? Ariko se wamutinde, siko numiwe? Inde nande nande babana hano? Njye nawe tubana? Eh, Gusa erega nubwo wakumva nuka, nanjye hari igihe nakwisiga kuri ya mavuta yawe nabonye. Uranyumvira? Umunsi umwe uje hano, yego mama, n'umunsi nturuzura amasaha utangiye kunyisigira amavuta, ugeze n'aho Oya, ntabwo Ah, nayisize. Mu minsi mike nzasanga wambaye imyenda yanjye y'inkweto ahubwo si uko ntabyo wambaye? Zana ndebe ko ntabyo wambaye. Dore nambaye ya yindi naje nambaye, ntabwo nigeze nyikuramo, nta myenda yawe nambaye. Nzibeshye mbona unayireba ko se muko niba ni umukobwa n'umugore, nabwo bindeba. Karame, njye ndi umukobwa. Ubundi witwa nde? Nitwa Nita. Yewe na Anita koko, izina rigizwe n'inyajwi nk'ebyiri z'eshatu gusa. Anita we! Karame. Biriya ni ibiki? Biriya ni ibiki? Ibi ngibi nari nagiye gutegura ibyo turi burye. Erega mwa Beni yambaye ngo tuteke. Sakumiro, ubundi muko uri muzima, uri umusazi? Ubu Ah, rekera aho ngaho nkubwire. Iwanyu mu cyaro ni ukumutegura? Nta soni, uratinyuka ugafata ibintu nk'ibi ngibi ugashyira muri salo? Sigora amahirwe wagize. Mbabarira. Ntabyo None se ko gukora. nari mbishyize hano ndi gupanga? Hano se ni hehe? Hano ni muri salo. Ubwo se haje nk'umushyitsi? Eh, Ni ibiryo se nzariye ngo ndye? Hano nabonyemo ubunyobwa, nari ngiye gutangira guteka. Ubizana muri Ngira salo? amahirwe mbona Muri uraje. salo? Nari ndi kubyegeranya ngo ntangire guteka. Si mama we, mama yagutoraguye koko? Ntabwo bizongera. Nibaruka iwanyu mu cyaro muba mumenyeye nyakatsi zanyu. Reba ino nzu iratandukanye, ibi ngibi bigira aho bijya. Ubwo se uri mu biki? Dore mbese, ariko se reka nkubaze, wenda amahirwe ni uko nta bashyitsi hano tugira cyane. Ibaze haramutse haza nk'umushyitsi hano cyangwa aje nonaha agasanga washyize bino bintu muri salo. None se ko nari ngiye guteka? Ese mu cyaro iwanyu mufata n'ibijerekani mukazana muri salo? Ariko sinabarenganya, nta gikoni muba mufite. None rero ibintu biratandukanye. Tegereza, ino nzu itandukanye na za nyakatsi zo mu cyaro. Nimba iwanyu mufata ibijerekani muvomeyemo amazi yo mu bishanga mukazana ku meza, ibintu biratandukanye hano. Ibyo ntabwo biba hano. Iyi ni isorori, si n'isahani. Va rero bintu aha ngaha, n'undi munsi tuzongeye kubibona hano muri salo. Nta soni, utwo usigaje kuzongera kuzana amabase he, ukayashyira no mu cyumba, umuntu anaryamye, ukamesera no mu buriri. Ande gusa urareba iki? Umva mada, niba ari madamu, niba ari nanjye, umva, uyu mugore ntabwo ari kunyumva. Umva mada, Anita, suga imbere umuntu aguhamagaye ntabwo uba wumva. Hakuri umusazi cyangwa? Ubwo se ntabwo wapfa uri no gukubura? Kuki abantu bo mu cyaro muba mumeze nk'abadafite ubwenge? Urumva gukubura no gufura ari ibintu utakorera rimwe ngo urangize? Ngo reba hano, izi ni indabo, ni ivaze, ibi se ni ibiki? Cyakoze ubwo mama aramutse asanze ibi byenda biri hano mu muryango, nta soni, nkaguhamukira mvuga nabi, mama yafata n'inkoni yagukubita. Rebera imyenda uri gukubura, wabikorera rimwe ukabirangiza. Ariko ufite ubwenge. Nose ko utaye imweyo hari, uravanaho ivaze imwe ugatereka indi. Umweyo se nawe n'indabo uteye mu mbuga. Umva Beni, njye ntabwo nabikorera rimwe, ngiye kubanza nkore kimwe ninkirangiza nkore ikindi. Uyu mugore si Kandi ndumva umusazi. njye, kandi ntabwo ndi umugore. Nose uri iki? Lakini ntabwo bindeba niba uri umugore n'umukobwa. Gusa umukobwa umeze nkawe yababaho. Anita, nutabyumva uzabaze Nawe mama nakubwiye wawe. ko Anita ari iry'abasazi. Ndakubwiye ngo nutaryumva uzabaze mama wawe. Cyakoze reka nkubwiye mada, ugiye kuryama, ugende muri silansiye, ibintu byose ubikore muri silansiye. Ntunkangure. Ngiye kuba ndyamye, okay. Ndabwiye ko mama yaje. Kandi twumvikane ko mama asanga wakubuye n'imyenda wayisoje. Na soni ishati njye niyo wajugunye hasi mvanaga rero ndimo ndabwira ndavuze ngo mbese ishati ntibeshye ngiye gusanga itanumye Ntayo mfura. Unayitera ipasi. Reba muko hasi. What? Mama, tugiye kuza turya amavuta akonje N'ubunyobwa.